n'inkiza Meubles tukaba umuranga mu gihe mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha imitungo yanyu itimukanwa haba amazu ibibanza amasambu n'ibindi ibindi rero harimo ibikoresho byo mu rugo byakoze intebe z'ubwoko bwose utubati n'ibitanda za matera amafirigo amateleviziyo amatapi n'ibindi bikoresho nkenerwa dukenera mu buzima bwacu bwa buri munsi aho ngaho ufite kimwe muri ibyo ngibyo uraduhamagara tukabikugurira natwe twongeye tukabigurisha uyu munsi rero tukubere mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gahanga akagari ka Karembure ahantu heza cyane turagufite ibibanza bigera mu 10 ikibanza kimwe turakigurisha miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda ariko ku muntu utwara ibibanza benze bitatu turamugabanyiriza kugira ngo nawe abashe kuhagura ku giciro kimworoheye duhamagare kuri 0788 85 84 15 kandi kuri wewe utarakora subscribe ntutambe kudakoza subscribe kuri iryo jambo ry'umutuku ukandeho unyeganyeza n'inzogera kugira ngo ujye ubambere mu kubona ibica tugufitiye tukimara kubishyiraho murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.